Reka twongere tubahe ikaze kandi tubifurize ibihe byiza mwese mukurikirana Rwagakoco Live TV ndetse na Satya TV Official. No kuri iyi nkuru ntago nari kuyikora ariko bitewe n'uko mbonye ibintu birenze ukwemera abantu bamaze kuzura ubugome ndabujeje reka byibuze mpagarare mvanze nyikore kugira ngo ndehe gasopa n'aba bantu. Rero inkuru iri kuvuga yuko Nyagatare urupfu rw'umusore wacuriye umutwe rurimo kuvugisha benshi. Ubuse nende rutavugisha koko? Ibaze gufata umuntu w'umusore ukiri muto ukamuca umutwe ariko abantu mana we bamaze kuba abagome ni ukuri kw'Imana. Rero reka tubahe ikaze ariko niba utarakanda subscribe like ndetse share ugasigaho igitekerezo birakureba turakwiyamye birakureba amakuru nk'aya ngaya azajya gucika. Rero ni inkuru yanditswe ku itariki 26/7/2024 5:36. Urabona ko bwari bunije umunyamakuru ya Remera abyuka akoze ikaramu ku rupapuro arandika nyine. Ni Ngabonziza Justine wemeye kubyuka ijoro kugira ngo akore iyi nkuru. Rero umusore wo mu kigero cy'imyaka 19 y'amavuko wakoreraga ubucuruzi buciriritse mu murenge wa Musheri mu karere ka Nyagatare. Uyu murenge wagira ngo ni ihene cyangwa inka Musheri nizo zijya zitwaye amazina. Yakoreraga rero mu karere ka Nyagatare yishwe n'abagizi ba nabi bamucira umutwe nyuma yo kumwica. Wumva ubwo bugome ndengakamere. Rero urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwahise ruta muri yombi abantu babiri bakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwe. Njyewe ni ukuri ndaba abantu bamufashe byibuze nanjye nahita ndeba abantu batuma ku buryo batazagaruka vuba muri sosiyete niba koko bibahama. Nyuma y'urupfu rw'uwo musore wacururizaga mu gasantere kazwi nko muri gatandatu rwamenyekanye mu masaha ya saa yine za mu gitondo kuri uyu wa kane tariki ya 25 Nyakanga 2024. Gusa abatuye muri ako gace basabye ubuyobozi kugira gute guhagurukira iki kibazo cy'umutekano muke bitewe n'uko bavuga ko mu bihe bitandukanye hamaze kwicwa abagera kuri 4 barimo n'uwo bakeka ko yishwe mu ijoro ryo kuwa gatatu rishyira kuwa kane itariki ya 25 Nyakanga 2024. Rero umwe mu baturage yagize ati uyu wishwe n'uwa kane ni nk'uwa kane ibyo byose bigaragara ko rwose ari umutekano muke. Undi muturage yagize ati muri make muri aka gace ntabwo ari ubwa mbere hagaragaye ubwicanyi. Hari n'undi bigeze kwicira muri gatandatu undi bamwicira ku baporoso arimo gutava ku kazi kuko yakoraga rwose ku cyuma gisya no muri gatanu bazahicura undi nibadafata imyanzuro. Rero mubonzi uyabaye wa gatatu ubuyobozi bwa kabigezemo uruhare abantu rwose bakora ibyo bagafatirwa imyanzuro ni ukuri birakwiye pe. Abaturage bavuga ko uretse abantu bamaze gupfa bazira abagizi ba nabi mu murenge wa Musheri hari ikibazo cy'ubujura bucicyo bukomeje gufata intera. Gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musheri Ndamajyandru aganira na BTN TV yavuze ko abantu bane ari bo rwose barimo gukorwaho iperereza kugira ngo hamenyekane niba baragize uruhare mu rupfu rw'uwo musore wari umucuruzi. Umurenge wa Musheri abawutuye bavuga ko ugaragaramo insoresore zirara zigenda bagakeka ko arizo zabajujubije zibibazi zikanatobora amazu y'abaturage bawutuye. Rero reka mbereke abaturage barahangayitse pe. Gusa abaturage batuye ahitwa Mugari muri gatandatu mu murenge wa Musheri barasaba abayobozi guhashya abagizi ba nabi rwose barimo bakekwaho ubujura kugira ngo byibuze bibere n'abandi isomo. Ubuse babarase bakora iki? Ariko kurasa burya ntabwo ari umwanzuro. Hari ukuntu umujyana ukajya kumubaza aho yakoreye icyaha hanyuma agashaka gutoroka ugahita umusoza. Buriya umuntu ashatse gutoroka uramusoza. Indi rero indi kindi kibazo gihari cyagaragaye ku butaka bw'u Rwanda reka tuze cyo kigarukaho mu kanya. Iyi monkeypox cyangwa iyi ndwara y'inkende y'ubushita ni indwara nayo noneho yatangiye kugaragara mu Rwanda. Reka tubashimire cyane kubwo gutakaza umwanya wanyu mukurikirana aya makuru ndetse yarabamariye iki uretse gushyuha. Amakuru ntakimu yamaze icyo mushatse kandi Nyagasani akomeze kubahaza ibyiza kandi natanabahaza mwihaza nyine. Bye bye.